kwerekeza habite no kuri ikipe yo mu rugo cyangwa suri ikipe yo hanze bahuriye mu kibuga kimwe babanza gusa nk'abaserera umuntu wabihosheje ni rwaka yabwiye yisaramwe ati byoroshye ikintu cyo kwishyuriza hari ruguru ntacyo bitwaye ariko urujijo rukaba rwaraturutse here niyo mpamvu nshaka kugira ngo tusobanure abantu bamenye ko byagenze mu bintu byose federasiyo yari yarateguye yari yarateguye ko ari APR versus Rayon Sport APR igomba kwakira match kuri finali ikipe iri home irabari yingiri away irabari yabitanga sambora muri tombora muri tombora rero ikipe yari home yari Rayon Sport kuri tombora kuri affiche rero fero kufigiye muri document kuri affiche kwa kundi kuri social media bakandika ko ari APR na Rayon Sport ariko kuri tombora bari beshye none sasa icyakurikiyeho cyanakuruza ibintu byose la veille ya match bucya match bahabaye inama zino nama zitegura match none inama ibaye babisubiza uko byari bimeze ko Rayon Sport ari yo home team match iyo nama ibaye irarangira aba chipe yombe genda Rayon Sport bizikiri buze kwakira match APR football club iri buze kuba ko byari byo byari n'ubundi bibari normal n'ubundi ko byari meze kuri tsoma hanyuma iyo nama yabaye uwo nyine mvuze wenda turi buze kumuvuga cyane muri iki kintu wo Livingstone kuko ni abo muri club assessing muri competition gatuvuge gutyo yabaye adahari No, sasa kuko twanahuriye kuri stade bagiye gutegura vuba ngo twitegura ama match nyurumva match ya mbere iri kuza kuba saa 5 bageze amasaha 3 amakipe ahageze kwa kuna amakipe ajyanwa muri vestiaire ikipe ya APR football club bayijyana muri vestiaire ya home team bitandukanye nibyaraye bibaye muri ya Rayon technique hanyuma Rayon Sport bayishyira muri away muri dressing room Rayon Sport ngira gusubirana cya kintu kivuga ngo turi away APR nako iki kintu cya home kigarukamo nubwo abatoza bo batabyumvaga bari kwishyushya kuko ngo ubundi amakipe akigira amakipe ageze muri vestiaire nuko bano bavuga ko APR ari iri mu rugo ariko siko bime nuko ngo ubundi none sasa muri Rayon technique barabihindiyeho baravuga bati ko byari biri ubundi ku munsi wejo Kiyovu na Rayon nizo zari home teams Bizo zagombaga ubundi okay nabyo byari kwanza ko ni tombora iba yarakozwe imbere Kiyovu na Rayon Sport zagombaga kuba ziri mu rugo bigenda bihinduka kuri afishe rero bari babyanitse nabi no mu gitondo bageze muri Rayon technique mu printing ibintu byose bajya be printing kuko urumva wari uri kubi printinga ntabwo ari muri Rayon technique ariko urumva niko sa ubundi no we byose akomeza kubi printinga kwa kundi bari bafite muri firigo favuga ngo ni APR versus Rayon Sport. Instead of Rayon Sport versus APR. Mukujya kukwishyushya rero, sti n'ubundi bibanza kubacanga. Bo barabyoroshye. Bakaramubwira ati nibyo nta kibazo iyo kipe APR niyo igiye ko twakira. Mureke bishyurize hepfo natwe tujye ruguru. Kwishyushya bayishyushya birarangira. Hanyuma bagarutse sasa kwicara. Ni ikibazo cyavukiye. Abakinnyi ba bench b'ikipe twa Rayon Sport basohotse imbere. Baragenda bicara kuri bandetosha. Ndetse na coach Pablo no baje mbere hanyuma abakocha b'ikipe ya APR football barabaye communicated dise barabibwiwe bavuga ngo uko byari bimeze bari bavuye muri vestiaire ya away bajya no kuri bande touche ya away abapel abareyo ariko normalement Rayon Sport niyo yari kuko umukino cyabaye ibyari byabaye uwo munsi byose byagaraga uwo munsi wo kuwa gatandatu byagaragaza ko APR iri home nubwo ibyari byabaye mu munsi wabanje byagaragaza ko ikipe ya APR ariyo amini ikipe ya Rayon Sport ariyo iraza kuba iri home bivuze ngo Rayon Sport ya consideye ibiri kuba ko kanya urabaze tuvuye muri vestiaire ya home tugiye no kwicara kuri bande ya home utanabitinzeho bitaturira no minota ubundi bifite izi avantage oya ku buryo abantu babirwanira amategeko ya FIFA amategeko ni kimwe birimo jemba numva ari ibintu byo guhinduranya nkuko abantu batombora ngumwe abanza atsinda ha undatsinda I'm going to go to the Abarozi nabo bahagurutse
bikavuga ko abakorera kuri side ya APR bavuga kuri butsinde bibiri kimwe n'abakorera muri Rayon nabo ari bibiri kimwe ko byavuga amarozi bo ngo bavuga ko APR byari bibiri kimwe kugeza kuwa ka niba ari kuwa kane kuwa kane byari bitatu kimwe ko bibivuga. Noneho ngo kurumva ngo Rayon Sports yaratangiye kwipanga niko nkuko bivuga. Ya makuru numvise. Oya Rayon ngo yaritegereje by'abaperingi bapangurura ahubwo. Ngo bapangurura. Urumva no nabemere ibyo banavuga ko ikonfirmye ko uburozi budakora. Ngo witwa Ruvumbo. Niwe wahinduye izore zirita. Cyane rwose. Amafaranga yishyurwa na Karebu. Byo byemaze bisubira ku Karebu. Ibihumbi bitatu by'amadorari. Amazi bifasha Rayon gutegura. Ibihumbi bitatu by'amadorari. Kuko ngo Ruvumbo yaririye uwo muntu ngo arahenze cyane ngo ace ibihumbi icumi ngo akorera amakipe ahenze ariko Ruvumbo ngo aramuririra Ruvumbo aragapfumuka ngo Ruvumbo aramuririra ndababonye bamwishyura ibihumbi niba ari bitatu by'amadorari bino bintu birimo n'ubwesikoro bwinshi njyewe ntabwo nashyira hanze ubucuruzi njyewe mfite amakuru mfite na audio urumva z'abantu umuntu kuko nzi nk'abantu nk'abanga bahita guhamagara ngo urumva Udiferanse ngo ni igitego kimwe kuko nk'ubu ngubu ndi hari n'abandi bantu nk'abangaye ubusanga bahamagara wenda nk'abantu ati perezida ati nari nakubwiye ko diferanse ari kimwe ati match ari igoranye abantu bose bari nk'ijana agahamagara ni mu perezida ati perezida match niba bagomba gukora ariko na abenshi nabo no kubeshya ariko abenshi barabeshya ati perezida njyewe hari uwo nzi yavuze ati igitego cya kabiri cyananiranye turi gushaka kugishyiraho cyanze ati cyambere kikiri mu mara abenshi abenshi nukuri ku imana ndaza kwikoresha off mic nuza mbese ubwo abayiyize abenshi nawe kuraho mikoro nkumvisha Yo hereje ibye. Ya ngiye yarangiye. Ko numva ndeze. Oya. Oya, ntaryo vuga kumenya. Ubura kubabwira ati igitego kimwe kirahari ariko icyakabiri cyananiranye. Abati no muri match nyuma ya mwete muraza kwibona ko cyananiranye kujyamo. Uyu nose ntantu cyagiyemo gacyanga ikindi ona nakagenda mu piruka muhagama mu maguru. Nabana nasi cyango nese. Nese ne nawo shef byinshi birako. Ubura ikibazo cy'abapere nabo. Oya, itangaza. Kwetwa reka tutarajya muri y'abapere ariko nyine se. Ariko bintu kandi bavuga ko ngo amakipe yose yakwepaga. Bande tuje cyo bivuye. Eh. Cyo bivuye yari gicekwa bande tuje apere. Yitsindiweho. Eh. Ubare kwepaga kuko nayo yari home team nayo nako icyo navugaga ntago twagenda gutyo ariko ibintu ntago twagenda gutyo ministre arahari ibintu byavuzwe igihe kinini byaramagana ikibazo cyo tuze kureba ko ari ikintu kiza gukora ariko njewe ibyo bintu nk'ibintu bizongera ntago njewe ariko ntago icyo ari ministre cyangwa ini bintu nk'ibi ngibi ikibazo ni firwa amategeko ari clear ikipe iri mu rugo ntago ijye yicara kuri benshi yegeranye n'umusifuzi wa wo ku ruhande premier assista ntago bijye bibaho ikibazo cyari kumenya ngo ni ikipe mu rugo ku munsi w'ejo byoroshye cyane kandi byari kuba byatangajwe hakiri kare niho habaye nikose kumenya ngo Rayon Sports iri mu rugo cyangwa APR iri mu rugo gukurikiza fiche no kurumaje no kwerekana match byarangiye n'undi match irangiye nka Rayon Sports yari iri mu rugo bivuze ko iri bench y'undi bararwaniraga n'ubundi APR niyo yari kwicaraho ukurikije uko byari bimeze ubundi byarangiye APR yimutse yari yimutse APR ariko yimutsira natsindwa iranatsindwa ijya ijya kwicaraho kiyuve yari yicaye yicaye nk'aho mu team kandi yari away team urumva nta aho ngo mashyira gukora amakosa none se ngo nihe ese fende fe byaje kurangira ari bacishije bugufi cyangwa habaye apere apere abayobozi bamanutse muri vestel reka nkubwire ukuntu byagenze nuvuga ngo umwanzuro kuki waje bigiye bagendera uwitwa nango Ben Musa kimara kwicara ndetse n'utwe Jemardine bakomeza kuresista haje abantu benshi guhera kuri bajire abantu barabavuranye ko baje biranga none hari ingingo ashaka guseda ashaka ariko twabyoroheje kuri ubundi mazi kuri ubundi gitego kirizewe urumva twigiye kwishyira hari rwakarambwira ati hari ingingo ndu umutoza ukungirije ndakuba ariko apa ariko nkungije nge ndi numureyo ako kaba ari agasuzuguro nitu bonde nere nabe nkubwira ngo byabaye byo guhema ati ntabwo mva nibishoboka
hari ingingo aravuga ati rero ubwo nta bundi buryo amakuru avuga ko uwitwa urumva S Jeramanotse yaganira n'abantu bo muri APR nyina abatoza bivuga ko nubundi batamwumvise ku makuru hari muzehe masabo ariko umuntu wabikemuye banashima no muri mari simwe Jaber Jaber yaraje abwira coach arambwira ati coach ibi bintu si sawa kano dasa nabagiye ba no no sasa aramudirishuro cyakongeye afande bivuga ko ari umuyobozi eh afande rishari ni wabivuze bwa nyuma ni wabwiye wabwiye bwa nyuma ko masaba banje kujyayo biranga afande rishari ni wabwiye abatoza Jaber yanabwiye abatoza arababwira ati kintu gihari ati muziko ati Rayon Sport kwanza hane nicaye abafana bayo bari inyuma urumva natwe twakwicaye ahangaha niba habaye amakosa ko natwe twaba twicaye imbere y'abafana bacu no kujya kwishyira twaba twishyuriza imbere yabo no kujya kwishyuriza imbere yabo kubyo bari nasaba niyo message nayo iraza abatozo bakonvinke baravuga ati well and good reka tujye kwicara ariko abantu muri ibyo bakoze ubwo ninde watuje kuko ikintu cyo cyabaye ape urumva niyo yatuje ape nashize baro hasi cyo twakuta nka fair play niba cyera narenganye ariko tarenganye kuko niyo yari away ariko duhe tutaryo karengane nko gutsimba cyo ndavuga kwicara ntagara karenga nabwo amakosa aya ferwa fa nani kindi muri aya makosa ya ferwa fa apel yaremeye seda yarasize kuba ibe bari itegetse n'uzo umuyobozi yatetse umutoza tumugomba kwicara birarangiye icyo ndashaka kumva so hanyuma rero match itangira ubona bisa nkaho hari aba ara abantu bavuye muri muturetse kubeshyanya bafana nibaza bati bigenze bite urumva kubera kutamenya ikiri kuba ikiri ko harano n'icyo batari bamenya n'ikiri ku speculation ngo amarozi noneho ngo ndayemeye abantu bati ati ntago nzibagira bose ko murutemera amarozi akayobonye gutya bikaza kurangira na reyi tsaza ari nk'umufana wa peri utaza ati nibyo amarozi yakoze ari no yavuga ati kabisa ari bafite ukuri eh none cyo umutaramu ako imaje uwitwa Jire yaraje arigisha umutaramu aramubwira ati vuga uvuye aho sinzi ibyo uvuga sinzi ibyo urimo Yaza kuba diri. Eh adiri ntabwo ari kwimuka. Eh nafandirisha ntabwo ari. Eh none ntabwo ari kumwimura. Yaba radiri bwo ntabwo ari. Ntabwo ari gukandira. Adiri ntabwo ari. Eh ntabwo ari gukomera. Urumva none sasa no muri tribune y'icyubahiro amakuru avuga ko amakuru rero afite yaratandukanye batazi ikiri kuba rero. Bivuga ko rero bari batajya kuvuga ati n'ubundi twizeye qualification. Aho kugira ngo kidusuzugure nyine bavuga APR. Match vive. Eh, badusuzugure kandi bigaragara ko twebwe turi hawe. Turi inyuma y'umusifuzi wo ku Rwanda. Ikipe ninge kwicara dutere match ubundi kibazo n'iki? Hari n'abatari bazi ko aya mategeko ya FIFA. Abawihera, abacyo byo bari bazi. Barageza abatanze. Eh, azi ko haba batanze byo muzana ngo byo mategeko. Atuye ashaka kuduhagurukira zakutereye ko bakazi. Ubwo muri tribune cyane cyane mu bareyo bari bari mu cyubahiro. But afazari aho kugira bisuzugure. Oya ko kano karavuze ko match. Match nayo dukina. Match ivaho. Hari n'igihe wacyaje ngo FIFA bitwitinze ngo match ngo ivuyeho ngo. Eh, hafi. Bizakiba. Mu mureko kuri Twitter ngo yabitwitinze. Muri stade abantu batangiye. Match yarimo ibirungo byo. Byatuma iryo ubuntu Jira arimo yinginga umutoza wa Ben Musara muri bakabwira ati nawe koko yangibye.